Chérie, bimeze bite? Nina yambwiye ko wanshakaga. Maze amezi nkureba, maze igihe nkugenzura. Uyu munsi reka mbivuge ko ari wowe nshaka. Ndahari, mbwira, nta kibazo. Ndagukunda si ugukabya. Hanyuma se ubwo mwongereza? Nkunda uburyo umpobera. Ako se wikabye, ubwo se mbikora neza kurusha abandi? Nta wundi ugeza muri iryo joro nkibagirwa ijoro kubera ko ubishoboye. Okay, reka tubikore nk'uko ubyifuza. Ngiye kubwira masenge na mama. Ako wajya ureka ibintu by'ubwana, ubwo se nyoko na masenge baze gukora iki? Ko tuzahorana, ntuzigera unkumbura. Ahubwo mbwira icyo natangiriraho kugira ngo dutangire akazi. Fata unkomeze, fata ntunde kure. Ndagufashe, nkurikizeho iki? Touche-moi face face. Ndumva ibi ngibi mbirambiwe, nta bundi buryo se twakoramo basi? Et puis caresse-moi. Ngo iki? Et puis caresse-moi. Ubu buryo ndabona bungoye. Baby, ntundize. Be katoka shatani, ntabyo nakora.